ザボリン社。Peace.
Abana basho
cyane barakoze cyane barakoze cyane reka rero nsabe korali Mama.
irakwiye kwibaza ukavuga ibirimo utangaza yakoze irakwiye kwamamaza shima ryaduhamagaye irakwiye shima imana irakwiye kwibaza ukavuga ibirimo utangaza yakoze ibirimo yakoze nitwemerera kwiyumanganya irakwiye gushima imana irakwiye kwibaza haba mu bibi no mu byiza Imana yatugiye kubaha haba mu bibi no mu byiza Imana yatugiye kubaha haba mu bibi no mu byiza Imana yatugiye kubaha umunambara no mu bisubizo ubu byishimo no mu marira imana yacu niyo kubahwa ikwiye amashime niyo kubahwa tuyiramburire amaboko niyo kubahwa imana yacu niyo kubahwa ikwiye icyubahiro niyo kubahwa twishimire twese niyo kubahwa gira ubutwara gira ubushobozi niyo kubahwa niyo kubahwa niyo uri mu benshi ni ngiye ugiye kubagezaho mu ncamake amateka yaranze korali Ebenezer. Korali Ebenezer yatangiye umurimo ku itariki 10 z'ukwa 11
igihumbi kimwe magana cyenda mirongo cyenda n'icyenda yatangiye yitwa korali y'icyumba cyo kuwa kabiri cyabaga kuwa kabiri. Icyo gihe icyumba twagikoreraga hano nta rusengero twari dufite, twabaga mu gisharagati muri shitingi. Bafite kino gihe nabo babe batambuka baze hano nkivuga aya mateka kuko sindi buhagarare. Twatangiye turi abantu 18 nk'uko mbivuze. Umuyobozi wacu yariga ku isi deho n'uyu musaza twegeranye. Hanyuma mu mwaka w'ibihumbi bibiri twaje kwemererwa kuririmba ku cyumweru, kuko icyo gihe dutangira twari korali yaririmbaga mu cyumba gusa. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri nibwo twaje kwemererwa kuririmba ku cyumweru, hanyuma korali ikomeza gukora umurimo w'Imana. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na rimwe korali y'icyumba, icyo gihe nimvuga korali y'icyumba mwumve ko ari iyi ngiyi, yaje guhabwa izina, yaje kwitwa izina aribwo yiswe korali Ebenezeri, bisobanurwa ngo Uwiteka yaratuzahuye na bugingo n'ubu, uko mbivuze kandi niko biri. Amen. Muri icyo gihe twatangiraga na mirimo twari dufite, twari abashomeri ariko twabaga imbere y'Imana, twarasengaga Imana ikaduha amasezerano, Imana ikatubwira kugira ngo tubone ibyo kwiyakira. Dushoje amasengesho byari ibintu bikomeye cyane. Twateranyaga indagara, indagara ziriya zo ku isoko n'ubunyobwa n'ifu kugira ngo twiyakire. Ariko uyu munsi wa none murabibona n'ikimasa, ntabwo twakwirwa tuvuga ngo murabona se n'ibimasa, ikimasa kimwe reka tubisinge. Hanyuma korali kandi yaje gukomeza ikora umurimo w'Imana. Ntabwo ari ibyo gusa, ku bw'amasezerano Imana yagendaga iduha ndetse inatwagura, korali yagomeje gukora umurimo w'Imana, ikora ibikorwa bikomeye kandi byinshi bitandukanye. Hanyuma twaje kugera mu gihe cyo kugura ibyuma twajya dukoresha mu ivugabutumwa. Muri icyo gihe twakoraga gutyo, nta bindi bikoresho bindi twari dufite. Twakoreshaga ingoma y'urubo, iriya umucuranzi wayo yitwaga Emabure, sinzi niba yabashije kugera hano, nari ndi mumureba ntabwo ahari. Ubu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyabinoni, birashoboka ko yaba atabashije kuboneka hano kubera impamvu z'akazi. Ashobora kuba atabashije kuboneka kubera impamvu z'akazi. Muri icyo gihe rero nibyo bicurangisho twari dufite, kandi uwo nguwo Emabure niwe wari umucuranzi w'iyo ngoma, niwe wabashaga kuyicuranga. Ahaje kugendera akomeje kaminuza, ubwo nyine nanjye naramwakiriye nkomezaho mu mucuranzi wa korali, nabaye umucuranzi wa korali igihe kinini cyane, nanjye ncuranga iyo ngoma y'uruho. Hanyuma kandi muri uko gukora umurimo w'Imana, nibwo mu gutekereza kugura ibyuma twabonaga nta cyerekezo kuko twari hasi, ariko Imana iza guhagurutsa umukozi w'Imana guturuka Icyangugu yitwaga Maguru Antoine. Imana iramwohereza azana, aravuga ati Imana yantumye ngo mbahe igiceri cy'ijana, kandi iki giceri cy'ijana mugihereho mukigure sente. Ibyo byabereye hano duhagaze, nawe ntabwo yabashije kuboneka. Pasiteri Simugo mu mushumba wa Mukingi arabizi kuko twafashe igihe kinini cyane twiruka tuzenguruka dushaka iyo sentitizeri, kandi Imana irabikora. Twahereye kuri icyo giceri cy'ijana, habaho ubwitange turacyongera tugura sente. Tumaze kuyibona twasigaranye ikibazo cy'umucuranzi, munyumvire namwe, twari tubonye senti ariko gucuranga byari ikibazo gikomeye cyane. Ariko nabwo Imana ntabwo yadutereranye, yaje kuba hafi itwoherereza umucuranzi, nawe Imana yatwohereje witwaga Uko Izagira Alpha, yaradufashije mu gucuranga ndetse tunahimba n'indirimbo zacu. Ubwo twaririmbaga indirimbo z'andi, kandi icyo gihe nibwo twaje gusohora album yitwa Uwiteka Aratabashye. Icyo gihe urumva ko twari tumaze gutera intambwe. Hanyuma mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatatu mudugudu wa Ruvumera wahuye n'ibihe bikomeye, byari bikomeye rwose,
gendaga gusenya korali Ebenezeri ndetse bidasize n'umudugudu ngira ngo abantu babaga muri uru rembo rwacu rwa Gitarama by'umwihariko kuri Paruwase Gahogo ndetse ku mudugudu wacu hano wa Ruvumera icyo gihe cyabaye igihe kidukomereye cyane ku buryo abantu bose no mu iteraniro bari bazi ko tugomba guhita dufata icyerekezo natwe tukajya muri iyo minisiteri y'ivugabutumwa yari ishinzwe ariko hamwe no gusenga Imana turahagarara dukomeza gusenga Imana kandi icyo gihe Imana iduha amasezerano mashya amena muduhere Imana icyubahiro icyo gihe yaduhaye amasezerano mashya ni byinshi ntabwo twabivuga ngo tubirangize hanyuma mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatanu nabwo Imana yakomeje kudufasha nababwiye ko twagiye dukora albumu muri 2013 nabwo twaje gushyira ahagaragara albumu y'amajwi n'amashusho yitwa Ubwihisho hanyuma wenda nsubiye inyuma gato dutangira muri icyo gihe Imana itwagura muri 2003 aribwo yaduhaye amasezerano mashya ni nabwo muri twe hagati muri twe yatangiye kuvutsamo impano zo guhimba indirimbo no kwigisha no gusenga no kubwiriza indirimbo ya mbere rero twaheririmbye twayirihimbiwe n'umuririmbyi wacu cyo Imana yari yamagaye bita Mukandamage Marie Chantal yazamura ikiganza akabasuhuza muri ya mubyeyi Imana imugisha muri iki gice cya mbere dushimiye ubuyobozi bw'umudugudu wa Ruvumera bwatubaye hafi ndetse n'ubuyobozi bw'itorero birumvikana kuko muri ibyo byose twahuraga nabyo bagendaga badufasha kandi turashimira abaterankunga bagiye batuba hafi muri ibyo byose twagiye dukora kubera umwanya wo guhimbaza Imana uko twacurangaga ipendo inkomoko y'ipendo nayo wenda ntago twabonye umwanya wo kwicisha ariko dushobora kuza kubikora nayo yaturutse ku musaza bitaga Ruzindana Francois Imana yohereje nawe araza atangira acuranga ipendo ebyiri natwe duhera aho ngaho Imana iradufasha kuri ibyo bicurangisho byacu ingoma n'ipendo twaracurangaga kandi umuziki ukagenda neza hanyuma turashimira kandi groupe y'abasamaritani yabanye natwe muri icyo gihe ndetse n'ubu ntabwo yigeze icogora kudufasha hari n'abandi dushimira by'umwihariko bagiye badufasha ubwo buyobozi bwa korali wenda buzagenda bubashimira buragenda bubashimira hanyuma korali Ebenezeri yakomeje kwakira abaririmbyi bashya no gusohorezwa amasezerano bigaragara ubu Imana yaduhaye umugisha muri twe abatagiraga akazi Imana yarakaduhaye amena uko mureba ingeri zose ushobora kubariza hano zirahari mu nzego z'umutekano barimo ubuyobozi bwite bwa leta barahari mu bakora imirimo yabo barahari mu banyeshuri barimo ingeri zose Imana yarabikoze hanyuma korali Ebenezeri kugira umwanya wa none aha igizwe n'abaririmbyi 90 harimo ab'urubyiruko bagera kuri 25 harimo abakuru bw'abagabo n'abagore bagera kuri 65 bari mu byiciro bitandukanye ibyo nabivuze kandi korali Ebenezeri ifite abafatanyabikorwa mu gihugu ndetse nano ku mudugudu wacu n'ahandi bagera ku 100 abo nabo mbashije kuvuga bahora hafi yacu iminsi yose ariko hari n'abandi wenda tutabashije kuvuga navuze mu gihugu imbere ndetse no hanze yacyo ibyagezweho na korali Ebenezeri mu myaka 20 ishize mu myaka 20 ishize ibayeho yageze ku bintu byinshi bitandukanye bikubiye mu nkingi enye zigize itorero rya Pentecôte mu Rwanda ADPR aribyo ivugabutumwa iterambere imibanire myiza n'andi makorali imibanire myiza na leta imibereho myiza y'abaturage ndetse n'abaririmbyi muri rusange shimirwa ibyo wakoze shimirwa ibyo wakoze shimirwa
kubw'ibyo wakoze. Shimirwa ibyo wakoze hagati muri twe. Aho utugejeje ni heza.